ndi muri data na data akaba muri njye ngaho amasomo adufasha kugumana na Yezu none kwa gatandatu tariki 9 Gicurasi 2020 isomo rya mbere ryo mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa umutwa 13 murongo wa 44 kugeza kwa 52 Zaburi ya 98 Ivanjili yanditswe na Yohani umutwa 14 murongo wa 7 kugeza kwa 14 Nyagasani Yezu nabane namwe amagambo mu ivanjili ntagatifu ko yanditswe na Yohani muri icyo gihe Yezu agiye kuva kuri isi ngo asange se abwira abigishwa bati yaba mwari munzi na data mwamumenya cyakora kuvumura muzi kandi mwaramubonye Filipo niko guhita amubwira ati nyagasani twerekeso birabiduhagije twerekeso birababiduhagije Yezu aramusubiza ati Filipo we n'iminsi yose tumaranye ukabutanzi wambonye abayabonye na data ushobora ute kuvuga ngo twerekeso rwose ntimwemera ko ndi muri data na data akaba muri njye amagambo mbabwira sinyavuga ku bwanjye ahubwo data uhora muri njye ni ukora imirimo ye nimwemere ko ndi muri data na data akaba muri njye byibuze nimwemezwe n'ibyo nkora ndababwira ukuri koko unyemera azakora imirimo nkora ndetse azakora n'ibitambutseho kuko ngiye kwa data byongeye kandi icyo muzasaba data cyose mu izina ryanjye nzagikora kugira ngo data aherwe ikuzo muri mwana nimugira icyo musaba mu izina ryanjye nzagikora iyo ni ivanjili ntagatifu bavandimwe amasomo y'umunsi aradushikariza gukomeza abandi mu kwemera hari ugugira ibyago ukarwaza umurwayi ufite ivogonyo waba uri gushaka kumwitaho uko ushoboye kose akagenda gukubita ibikuta akagenda kubwira amagambo agutuka wamuha ibiryo akabanza kubisuzugura nibwo wamurwaza amubwira mutima ati byanjye mbyirire ibyanjye mbyirire niyo yujurijwe ku Bayahudi mu isomo rya mbere aho twavuga ko bari batangiye kugira umwiryo n'umururumba bakibwira ko ariwo bonyine bageneye inkuru nziza bamaze kubona ukuntu abanyamahanga bari guhinduka bumva ijambo ry'Imana babyishimiye batangiye kugira ishyari nubwo batangiye guhinya no gusebya inyigisho z'intumwa nuko Pawulo na Barnaba mu kubahunga bati uwo mwanzi ijambo ry'Imana mukaryamagana twisangiye abanyamahanga abanyamahanga babyumvise barishima nuko baremera Pawulo na Barnaba bagiye gukomeza abanyamahanga mu ivanjili y'umunsi Yezu nawe akomeza intumwa ze ziri kwibaza uko agiye kuzisiga ese udusigende Yezu rero mu kigeranyo cy'ubumwe arabahumuriza abereka ko bari kumwe nubwo agiye umweza afitanye n'Imana data utuma Yezu akora neza byose bari kumwe na data ni nabwo bumwe Yezu azakomeza kujyana n'intumwa ze kuko bazaba bari gukorana nawe Yezu kandi haye intumwa ze ikimenyetso kibakomeza abizeza ubufatanye no kutagira icyo babura agira ati nimugira icyo musaba mu izina ryanjye nzagikora ni koko bavandimwe uwunze umwe na Yezu isengesho rye rigera ku Mana uwo ni wawe niwumva atihagije nuko agatumira Imana iwe akemera kwakira ijambo ry'Imana akagira akanya gahagije ko kumva ijambo ry'Imana no kurihuza n'ubuzima bwe nuko nawe agahinduka aya masomo y'uyu munsi adufasha gutabara abavandimwe bacu aho bari hose dufungura imiryango tumenya aho Imana idukeneye kurenza ahandi kubababaye abashavuye abanyantege ku mubiri no kuri roho abashonje imbohe cyane cyane abataye ukwemera abaguye abatakikoze isengesho abo bose twihatire kubakomeza tubahumurize ariko hari abandi b'umwihariko babandi bibwira ko ari ab'imbere inside babandi bibwira ko baminuje mu kumenya Imana mbese nk'abari abahudi twumvise bakomeza gupinga no gukerensa iby'Imana n'inyigisho z'intumwa abo nabo gusabirwa kuko banangiye umutima babandi tubona bajya gusenga ariko ntibahinduke tujye twitondera umurengwe hari ubwo umuntu yibwira ko yashyikiriye agatangira gusinda kugwa ivutu no gusesagura icyo gihe Imana iramuhunga ikisangira abandi bayikeneye wowe rero ugasigara wibana kandi niba utemera kunga umwe na Yezu ntago watera imbere mu kwemera abanyamahanga bazagusiga nibwo uzasanga abandi utajya gusiba amasengesho ntasibe na misa zandaye n'ibyo manzi byamutanze mu ijuru kuko bisubiyeho bakiriye umukiro barahinduka natwe bavandimwe mu gusoza iki cyumweru cy'umushumba mwiza tuzakomeza turagirwe na Yezu umushumba mwiza turunde hamwe nawe isengesho ryacu ntirinyanyagire ngo dusenye nk'abafite umurengwe babandi bakoreshwa n'akamenyero rutine gusenga ukabikora nk'umuco karande gusenga neza utarangara ni uburyo bwiza bwo kugumana na Yezu ukamwakira nuko isengesho ryacu ribe ryo guhuragura amagambo kubera akamenyero no kurangiza umuhango ngo batubone twagiye gusenga nuko rero muvandimwe aho utarikosora muri iki gihe Yezu arashaka guhagera
bavandimwe bana ba Bikira Mariya, muri uku kwezi kwa Rozari ni mucyo dupfukame, dusenge dukomeje nta buryarya, dutakambira umubyeyi Bikira Mariya atube hafi maze ahoshe iki cyorezo cya coronavirus. Ukwezi buri wese kuzamusigira impano ikomeye yo gushyikirana na Bikira Mariya mu ishapure. Rwose ni ukuri, umuntu wakoranye na Bikira Mariya urugendo mu ishapure abikuye ku mutima atari ibyo bamuhatiye, atera imbere ku mubiri no kuri roho. Twibuke ko iyo tuvuze ndakuramutsa Mariya cyangwa ishapure, twifatanya na Bikira Mariya gusingiza Imana, tukishimana n'uwo mubyeyi utugumisha, udukunda kandi uhora dusabira. Burya bavandimwe, gusenga n'umwitozo ukomeye kandi uvunanye, ugoye, ariko nubwo ugoye ni ingenzi, ni ngombwa. Ahasigaye ni ukuwihatira nk'uko umuntu yihatira indi myitozo yose. Kurambika gusenga nuko bikuvuna ni ubugwari, kwihata ugatwaza ni bwo butwari. Kandi n'Imana irabizi ko turi abanyantege nke n'abanyabyaha, hari byinshi bitugora twebwe abana b'abantu, dukeneye rero ubuvunyi bw'Imana. Mwamikazi wa Rozari udusabire. Mwari kumwe na Padiri Masumbuko Ladislas, murezi mu iseminari ya Mutagatifu Aloyizi, Diyosezi ya Cyangugu.